Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, ubuntu n'amahoro Imana itangira ubuntu, mureke bikomeze bigwirire mu mitima yacu, twebwe abizera. Muri aka kanya tugiye kurebera hamwe amagambo ya Bibiliya, tugiye kuganira ku magambo avuga kuramya Imana iminsi yose. Kuramya Imana iminsi yose. Hari igihe uzasanga abantu bajya impaka uburyo basengamo, basanga abantu bamwe basenga uyu munsi, abandi basenga uyu munsi, bamwe bakora amasengesho y'iki gihe, abandi bakora amasengesho gutya, ugasanga ibyo bintu byitwa ko ari ukuramya Imana, ariko mu by'ukuri Bibiliya yo ivuga kuramya Imana iminsi yose. Ntabwo ari ukuramya Imana ku cyumweru cyangwa se ku isabato cyangwa se ku wa gatanu, cyangwa se ni ukuvuga ngo iyo umaze kwakira Kristo utangirana n'urugendo rwo kuramya Imana iminsi yose. Iyo uri kumwe na Kristo mubana iminsi yose, amasaha yose, iminota yose, amasegonda yose. Kristo ahinduka ubuzima bw'uwamwakiriye. Tubona amagambo ari mu Byahishuwe igice cya 22 umurongo wa 11, aravuga ngo ukiranirwa agumye akiranirwe, uwanduye agumye yandure, agumye yanduye, agumye yandure, ukiranirwa agumye akiranirwe. Ni ukuvuga ngo ukora ibyaha akomeza bikore, kuko ukora ibyaha, uwanze kwakira Kristo ubundi nyine abahisemo guma mu byaha, akomeza bikore, nubwo yabireka, nubwo yabikora uyu munsi ejo ntabikore, ntabwo aba yahindutse umukiranutsi. Ni nka kwa kundi nyine usanga umunyeshuri ari mu biruhuko cyangwa se umusirikare ari mu kibari. Nubwo umusirikare yaba atari mu kibari akaba yarasezerewe, ariko aba ari umusirikare. Nta kintu na kimwe wakora ku buryo umuntu wabaye umusirikari areka kuba umusirikare, kuko mpamya yuko na nimero zabo, nimero matrikiri ntabwo isimbuzwa. Ni kimwe n'umunyeshuri ahantu wize muri bibiri, uyu munsi wa none uramutse ugiyeyo wasanga nimero zawe ari izo ngizo, nta muntu muhuje nimero, ntawe. Na za kaminuza nahe hose, no mu kazi gasanzwe, iyo baguhaye nimero y'umukozi, ni ukuvuga ngo abandi baje nyuma nubwo wapfa ntabwo bagusimbuza undi. Bashobora kugusimbuza muri ako kazi, ariko ntawe ugusimbura, nimero zawe urazihorana. Rero uwakiriye Kristo, ni ukuvuga ngo twarabibonye, ahita yandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Kristo ahita kwandika mu gitabo cy'ubugingo. Iyo umwakiriye, iyo umwemereye akaba umwami n'umukiza wawe, ahita kwandika mu gitabo cy'ubugingo. Hanyuma abamwanze, nubwo bakora imirimo myiza, nubwo baba bakiranuka, nubwo bo barakomeza bagapfa. Tubibona muri Yohana igice cya 3, avuga ngo umwizeye wese, aba avuye mu rupfu ageze mu bugingo, kandi Kristo niwe kuzuka. Ni ukuvuga ngo Kristo iyo umwakiriye, iyo umwizeye, agukura mu rupfu ukinjira mu bugingo. Ntabwo ugitegereje wa muzuko w'abapfuye, ntabwo ugitegereje wa muzuko ku munsi w'imperuka, ntabwo ugitegereje bwa bugingo bwo ku munsi w'imperuka. Iyo wakiriye Kristo aguhindukira ubugingo, kuko niwe bugingo. Iyo wakiriye Kristo aguhindukira amahoro, niwe mahoro. Ntabwo uba ugikora ibiterane n'amasengesho yo gusaba Imana amahoro kundi. Kristo aguhindukira byose, kuko Kristo niwe mutsima w'ubugingo. Kristo aguhindukira byose, kuko Kristo ariwe mazi y'ubugingo. Kristo aguhindukira byose, kuko Kristo niwe mucyo. Kristo aguhindukira byose, kuko Kristo ariwe nzira. Ni ukuvuga ngo iyo wakiriye Kristo, ibyo byose mvuze n'ibyo ntavuze ubu ubibonye, kuko imigisha yose mu buryo bw'umwuka Imana yiduhereye ubuntu muri Kristo Yesu. Iyo utaramwakira rero, ushobora kubaho usenga ndetse utagikora ibyaha, warabyihannye ibyo wita ibyaha, ukabaho, ariko ku munsi w'imperuka ukazabwirwa ya magambo Yesu azabwira abantu bazaba bavuga ngo
mwami mwami twagiraga gutya mu izina ryawe, twagiraga gutya mu izina ryawe, ababwira ati nimuvaho ndi mwankozi zimwe sinigeze kubamenya. Kubera iki? Baretse ibyaha nk'uko babibabwiye, birirwaga basoma Bibiliya, babaga mu masengesho n'ibiki byose, ariko banze kusanga Yesu ngo abaho ubugingo nk'uko twabibonye yabwiraga abanyedini, abafarisayo. Rero iyo Kristo akwanditse mu gitabo cy'ubugingo, iyo kwakiriye nyine, iyo umwakiriye nawe arakwakira, akavuga ati nimuguma muri jye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ni ukuvuga ngo ni ba bandi bazi neza yuko utarabumbura akanwa iso abazi icyo ukeneye. Ntabwo ugomba gukora amasengesho yo kwiyiriza kugira ngo Imana ikumve. Ba bandi babikora ndetse hagasubizwamo bakeya, hagasubizwamo umwe babiri, abandi bose bagataha amaramasa. Ni nka ba bandi b'abarwayi bo ku kidendezi bahoraga aho ngaho bategereje uko amazi yihinduriza, kandi nabwo bagategereza umuntu uza akabajugunyamo. Hari n'igihe biriya bitangaza bavuga yuko ari Imana yabikoze cyangwa ari Imana yabashubije, hari igihe nyine ni abadayimoni, ni Satani ugira gutya akabavunguriraho kugira ngo akomeze abarangaze, bikamera nka kwa kundi ko kazungu ko abantu bakina urusimbi, hakagira uvamo akarya, akagira bya bindi bya tombora, bya bindi bya chance, ya mikino y'amahirwe. Ariko mu gakiza ka Kristo ntabwo ari amahirwe, ntabwo abantu bagendera ku mahirwe, oya, ntabwo bagendera ku mahirwe. Ariko batarakira Kristo, ibyabo byose bihora biri ari amahirwe 50% 50%, birakunda cyangwa ntabwo bikunda. Bo barakubwira ngo nategereza ni igisubizo, ariko muri Kristo Yesu aravuze ngo nimuguma muri jye nkaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Kandi iyo akwanditse nyine mu Byahishuwe igice cya 13 umurongo wa 8, aravuga ngo abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ni ukuvuga ngo kugira ngo abantu bose batakiriye Kristo, abantu bose batayoborwa n'Umwuka Wera, abantu bose batarimo gukurira muri Yesu, abantu bose batahisemo inzira ya Yesu, sibyo, bakitiramo inzira y'amadini, bagahitamo inzira z'ibiki byose, amyizere yose itandukanye. Ni ukuvuga ngo abo ngabo n'ubundi bakomeza bakaramya Satani, nubwo baba bararetse gukora ibibi bagakora ibyiza, barakomeza bakajya gute, bakaramya Satani. Abo ngabo inzira y'amahoro ibaba kure. Abo ngabo niyo bavuze bavuga Yesu ukora ibitangaza, ntabwo bavuga Yesu ukiza ibyaha, ntabwo bavuga Yesu uruhura, sibyo. Nyamara iyo wakiriye Yesu, iyo wemereye Yesu akinjira muri wowe ukamukingurira, nk'uko tubona mu Byahishuwe igice cya 3 umurongo wa 20, aho avuga ati mpagaze ku rugi, dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura, nzinjira dusangire. Ni ukuvuga ngo iyo wanze kumukingurira uhora wifuza amahoro, uhora umuhamagara, uhora utabaza, uhora wumva muri wowe bitameze neza, uhora ufite umutima uhagaze. Kandi yaravuze ngo nimuhagarike umutima, kuko niwe mahoro yacu nyine. Abandi uzasanga bakwigisha uburyo bwo kurwana n'ibyaha, uburyo bwo kurwana ngo intambara, uburyo bwo kurwana n'ibyaha, uburyo bwo kurwana na Satani. Ariko muri Kristo Yesu ntabwo ari cyo ngicyo twiga. Ahubwo iyo tugeze muri Kristo Yesu dutangira gukura, Umwuka Wera umwuka atangira kutwigisha byose, akadusobanurira byinshi, tukagenda dukura mu gakiza. Ariko abakurana bari muri Kristo Yesu ntabwo ari babandi baba bagikora ibyaha, kuko uwabyawe n'Imana ntakora icyaha. Abagikora ibyaha bakabyihana, ibyo byose bikorwa hanze ya Kristo. Umuntu wese ukora ibyaha ni uwa Satani, ntabwo yigeze amenya Imana, ntabwo yigeze amenya Kristo. Uwabyawe n'Imana ntakora ibyaha. Yego. Rero ahangaha abatanditse mu gitabo cya Kristo bahora baramya Satani, baba babizi baba batabizi, baba barimo ubuzima bwabo bwose bari ubwo kuramya Satani. Nyamara nk'uko tubibona mu Byahishuwe, nk'uko tubibona mu gitabo cy'Ibyahishuwe havuga iby'abamarayika batatu.
ubutumwa bwa marayika batatu, tubona ko marayika wa mbere aza avuga ati nimuramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, nimuramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Nyamara abangaba barimo kubibwirwa ni abari mu gitabo cya Kristo, ni abamaze kwakira Kristo, nibo bandi batagikora ibyaha, nibo baramya Imana yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Abandi bose baramya Satani, abasigaye bose baramya Satani, abasigaye bose baramya Satani. Abandi banditse mu bindi bitabo batari mu gitabo cy'ubugingo, bose baramya Satani. Tubona yuko mu Byahishuwe igice cya 21 umurongo wa 6 haravuga ngo kandi iti birarangiye, ni jye Alufa na Omega, itangiriro n'iherezo. Ufite inyota nzamuhera ubuntu kunywa ku isoko y'amazi y'ubugingo. Nuvuga ngo ubugingo Imana ibutangira ubuntu, sibyo? Unesha azaragwa byose, nanjye nzaba Imana ye, nawe abe umwana wanjye. Yego, unesha nunesha iki? Nunesha kamere. Kandi kunesha kamere ntabwo ari umuntu uyinesha ku giti cye. Iyo wakiriye Kristo, Kristo niwe uyinesha muri wowe. Iyo wuzuye umwuka w'Imana niwe unesha kamere y'icyaha, niwe unesha icyaha muri wowe. Ntabwo ari amasengesho menshi cyangwa ibindi, oya. Biriya ni ibintu abantu nyine biyigishirizwa gusa. Nyine ku kijyanye n'icyo ngicyo cy'ibitabo, tubona muri Bibiliya ko ibitabo byarabumbuwe byose. Abenshi uzasanga bakora imirimo myiza ngo barimo barandikisha mu ijuru, nibyo. Ndetse imirimo myiza mu isi ni myiza, irakenewe, ariko ntacyo yakumarira mu bwami bw'Imana. Bibiliya iravuga ngo umuntu wese wagaragaye ko atanditswe mu gitabo cy'umwana w'intama, muri cya gitabo nyine tumaze gusoma mu Byahishuwe 13 umurongo wa 8, cya kindi abatacyanditsemo bose baramya Satani. Umuntu wese n'ukora imirimo myiza, n'uwanditse mu gitabo cy'imirimo myiza, n'ukiranuka hano mu isi, n'ukora ibyo ategetswe n'idini byose, byandi byose idini rigutegeka, na wa wundi ukora ibyaha akabyihana, na wa wundi utanga 1/10, wa wundi utanga amaturo n'ibiki byose uko abisabwa, wa wundi usura abarwayi n'iki, wa wundi uhanura, babandi bose baririmba, abandi babwiriza. Umuntu wese utanditse mu gitabo cy'umwana w'intama watangwe kuremwa ku isi wese yararimbutse, wese azarimbuka, wese aciriyeho iteka, utanditse mu gitabo cy'umwana w'intama watangwe kuremwa ku isi. Rero abatanditse mu gitabo cy'umwana w'intama, ubuzima bwabo bwose buba kuramya Satani, baba babizi baba batabizi. Kuko n'ubundi dukora icyaha, twahindutse abanyabyaha turi muri Adamu, ntabwo twabihisemo. Ni kimwe n'uko iyo twakiriye Kristo duhinduka ubugingo buzima, duhinduka abatambyi b'ubwami bw'Imana, dutangira kuramya Imana ubuzima bwacu bwose. Kuramya Imana bihinduka ubuzima bwacu bwa buri munsi, bwa buri kanya, bw'iteka ryose. Kuko Kristo aduhindukira kuzuka, ntabwo tuba tugipfuye. Rero duhora imbere y'Imana dufatanya n'abera, dufatanya n'ibizima kuramya Imana. Ubuzima bwacu bwose buhinduka ubwo kuramya Imana. Ntabwo kuramya Imana ariko wakangaye, kuko iminsi mu bwami bw'Imana ntabwo iminsi ibarwa. Buriya abantu birirwa babara iminsi, birirwa babara bavuga amateka y'iminsi, y'imyaka, y'amasaha ya burira buracya, ku Mana ntabwo bibaho. Uyu munsi wa none mu isi y'Abadiventiste, uyu munsi baravuga ko ari ku Isabato, ejo hazaba ari ku cyumweru, gutyo. Ariko mu ijuru uko nguko, mu ijuru nta minsi ibarwayo, mu ijuru hahora hameze kimwe, ko Kristo niwe mucyo waho. Ntabwo bwira, ntabwo bwira, ntabwo bucya, nta zuba, nta kwezi. Kristo niwe mucyo waho. Rero abari mu bwami bw'Imana n'ubundi abimanye na Kristo mu bwami bw'Imana, babandi tubona mu Byahishuwe igice cya 14 ku murongo wa 13, ndibaza, yego, haravuga ngo numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti, andika uti
uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu. Umwuka nawe aravuga ati ye, ngo baruhuke imihati yabo, kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibaherekeje, ibakurikiye. Ibakurikiye. Ntabwo idini ryafashe rino somo, uno murongo riwuhindura yuko ngo ari imirimo abantu bakora ngo izagenda baherekeje, Imana ikayiheraho ikabahemba cyangwa ikabagororera. Ariko Bibiliya iravuga ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Ibihembo by'ibyaha, ikigaragara nk'ibihembo ni urupfu. Imirimo ya muntu yose ihembwa urupfu, kuko imirimo yose yakorewe mu mubiri, ubibira mu mubiri azasarura kubora. Nyamara impano y'Imana n'ubugingo buhoraho, Imana ibyo iduha byose, ibyo yaduhaye byose, Kristo yamuduhereye ubuntu n'ubugingo buhoraho buri muri Kristo Yesu. Niwe bugingo bwacu, niwe kwizera, niwe dukwiriye kwizera, niwe dukwiriye guhanga amaso, niwe dukwiriye kubakaho muri byose, niwe gukiranuka kwacu. Rero ahangaha ni ukuvuga ngo abemeye kwakira Kristo, iyo wakiriye Kristo uba uruhutse kuruhuka Imana ishaka kuruhuka. Ntabwo ukwiye kuruhuka gusubika imirimo, ejo ukazayisubukura cyangwa mu kanya saa 12 cyangwa ukabura yisubukuye, ugasanga ahangaha turi ku isabato, ubu ngubu turi, nyamara hari ahandi bari vendredi, hari ahandi bageze ku cyumweru. Donc ibyo bintu ni ibya hano mu isi, ni ibya hano mu isi, muri systeme solaire. Ntabwo ari byo mu bwami bw'Imana. Ubwami bw'Imana ntabwo aba ari misi, ntabwo aba ari ibihe oya rwose. Rero nyine abamaze kuruhuka gutya ubuzima bwabo bwose, abamaze kuruhuka, bamaze kuruhurwa na Yesu ati mwese barushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Sibyo munyigireho, kuko ndi umugwaneza mu mutima, noroheje mu mutima. Ni ukuvuga ngo Kristo muri uwo murongo aravuga ngo kuko umutwaro wanjye utaremereye. Mbese amategeko, mbese imitwaro amadini abashyiraho, mbese abita abakozi b'Imana ibintu babasaba kondisiyo babashyiraho kugira ngo mwemerwe mu bwami bw'Imana ntibiremereye koko? Mu by'ukuri ntabwo biremereye. Bitaremereye se kuki byabananiye? Byabananiye kubera yuko ari ibihimbano by'abantu, ari ibintu bidafite umumaro, byuzuye uburiganya bwa Satani. Satani ntabwo ashaka, ni ukubarekura, adashaka kubarekura, ni ukubashinyagurira. Mu yandi magambo ni ukubashinyagurira. Niho kuba wafata itungo ukazirika ahantu, wangiza ukayibwira ngo nirigende, riragenda rikagera hahandi ikiziriko n'ubundi kikongera kikarigarura. Sibyo? Satani mu kureka abita abakozi b'Imana kandi ari abakozi be, ari abadayimoni. Twabibonye mu rwa mbere rwa Timoteyo igice cya 4 ko imyuka y'abadayimoni n'imyuka iyobya, inyigisho z'abadayimoni zibuza abantu byo kurongorana, zibwira abantu byo kuziriza ibyo kurya n'iki, za nyigisho zigisha iby'umubiri. Satani areka abantu bakavuga Yesu, ariko Yesu wa wundi wo ku rurimi gusa, Yesu utaba mu mutima. Bakavuga Yesu wa wundi nyine ukora imirimo n'ibitangaza, wa wundi ukora bya bindi byose, ariko ibyaha byabo bakazaza babyihana, bakazaza babyaturirana bakabyihana. Urumva? Bakazaza bajya gukoresha deliverance, bakajya kubarundamo imyuka y'abadayimoni yindi, kuko Kristo niwe wenyine, Kristo niwe ukuraho abantu ibyaha. Yohana yamuvuze neza avuga ngo dore ntama w'Imana, dore ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Izindi nzira zose ni inzira mpimbano, ni inzira mpimbano. Rero iyo wakiriye Kristo nyine uburuhutse, kandi iyo uruhuwe na Kristo, ubuzima bwawe bwose buhinduka kuramya Imana. Nkuko tubibona mu Byahishuwe 22 umurongo wa 11 uvuga ngo ukiranirwa agumye akiranirwe, uwanduye mu mutima agumye yandure, umukiranutsi agumye akiranuke, uwera agumye yezwe, uwera agumye yezwe. Ni ukuvuga ngo agumye yezwe, urera ariko uragenda ukomeza kwezwa. Ni ukuva mu bwiza ujya mu bundi, ntabwo ari ukuva mu cyaro ujya mu mujyi, ntabwo ari ukuva mu modoka y'agaciro kari hasi ngo ugure iy'agaciro kari hejuru nk'uko birirwa bivuga. Ntabwo ari ukuva mu bukumi ngo ube umugore ngo ubyare ngo ugire gute, hoya. Ntabwo ari ukuva muri segonderi ngo ujye muri universite
nurangiza bachelor ujya kuri masters, nuva kuri masters ujya kuri PhD. Hoya, ntabwo ari kuva ku mushahara w'ibihumbi 100 ngo ugende uzamuka. Hoya, ntabwo ari kuba umudiyakoni ngo we mwarimu uzamuke ugende uzageraho ba apotre cyangwa n'ibindi. Hoya, za titre zose biha. Ntabwo ari kuva mu bwiza ujya mu bundi. Kuva mu bwiza ujya mu bundi ni ukugenda wezwa na Yesu. Sibyo? Ariko muri we ntabwo harimo kwandura, kuko Bibiliya iravuga ngo twahamagariwe kwezwa. Twahamagariwe kwezwa. Mu Rwanda rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 15 haravuga ngo ahubwo nk'uko uwabahamagaye ari uwera, aba ariko namwe mubabera mu ngeso zanyu zose. Niba wahamagawe na Yesu arakweza, uhinduka uwera, nawe uhinduka nkawe, agenda kweza, uvuga nkawe, ugenda nkawe, ukora nkawe, ubaho nkawe, ubaho we, mu yandi magambo. Kuko biravuga ngo utarigeze kumenya gukora icyaha, Imana yamuhinduye icyaha kugira ngo acungure abanyabyaha. Rero nk'uko Imana yahinduye Kristo icyaha, abo twari bo yamuhinduye twe kugira ngo twebwe duhinduke we. Iyo wakire Kristo rero, iyo wizeye Yesu Kristo n'umutima wawe wose, n'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose, uhinduka we, uhinduka uwera nk'uko ari uwera, kandi misi yose. Ntabwo ari ku cyumweru, ntabwo ari umunsi w'amasengesho, ntabwo ari bya bindi, ntabwo ari muri cya gihe ngo abantu ngo bari mu bihe byiza. Oya, ni misi yose. Okay. Muri Matayo 28 20 haravuga ngo mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Uyu ni Kristo wabwiraga abigishwa be. Ntabwo tubona na rimwe abigishwa barimo gukora amasengesho yo guhamagara Yesu, yo gutabaza Yesu. Oya, nta namwe. Nyuma ya Pentekote, Kristo yaragarutse ku munsi wa Pentekote. Petero arabihamya avuga ati wa wundi mwishe n'ukoze. Kandi yagarutse mu buryo bw'umwuka wera, kubera yuko yari yaravuze aravuga ngo ntibishoboka ko abisi bamuhabwa kuko batamubona. Sibyo? Rero bariya birirwa bahamagara umwuka, bahamagara iki? Nta namwe tubona bahamagara umwuka, nta namwe tubona bahamagara Yesu, nta namwe tubona. Nubwo umubabaro ukomeye cyane Stefano wamutera amabuye, nta namwe tubona arimo gutakamba ahamagara Imana, nta namwe, kubera yuko bari baramaze kujya gute. Kristo yari yarabagarutsemo, yari yarababwiye ngo dore ndi kumwe namwe kugeza iminsi yose, kugeza ku mperuka y'isi. Ni ukuvuga ngo Kristo abanda n'itorero rye iminsi yose. Rero itorero naryo Bibiliya ivuga ngo nuko bagabo mukunda abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira, nuko namwe bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko itorero rigandukira Kristo. Ni iminsi yose itorero rya Kristo rigandukira Kristo iminsi yose, riramya Kristo iminsi yose, ryumvira Kristo iminsi yose. Nta bubyutse rikeneye. Bariya bakenera ububyutse, bariya babanza kubanza gutumira ababwiriza butumwa bakomeye n'iki kugira ngo baze ngo babashyire mu mwuka. Bariya nyine nuko ni bya bindi, ni ibintu by'ibihimbano biri aho ngaho gusa. Uzasanga bifitiye ubwoba bw'imperuka, ariko abandi ntabwo bari bafite, kubera yuko Kristo yari yababwiye ko ari kumwe nabo iminsi yose, kandi bo baramubonaga. Ndetse ababana na Kristo iminsi yose, abaramya Kristo iminsi yose, barabizi neza, ntabwo aba bafite. Ziriya nyigisho zisigaye zibwirizwa buri munsi z'iterabwoba, zigaragaza ibizaba, zigaragaza ibyabaye, zigaragaza imipango mibi ngo ya Satani, ziriya nyigisho zose ni iz'abadayimoni, zigamije kujya guhabura abantu. Abatizera bakomeze bahabuke,
bakomeze bahagira umutima uhagazemo. Nyamara Yesu aravuze ngo ntimuzahagarike umutima, muzumva ibyinshi bavuga biriya ni impuha, nubwo hari iby'ukuri bavugamo ariko ibyinshi ni impuha. Yesu aravuze ngo muzumva iby'intambara ndetse n'impuha z'intambara, ntimuzahagarike umutima. Abakristo abakiriye Yesu Kristo by'ukuri ntabwo bahagarika umutima na ziriya nyigisho. Oya rwose. Mu Efeso igice cya 4:4 haravuga ngo mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi ingana iki? Iminsi yose. Yewe nongeye kubivuga nti mwishime. Iminsi ingana iki? Iminsi yose. Nabakiriye Kristo nibo bahorana amahoro atemba nk'uruzi. Abatarakiriye Kristo nubwo baba basenga iminsi, nubwo bakora amasengesho y'iminsi 150, nubwo bakora amasengesho y'iminsi 365 y'umwaka wose, nubwo basenga kangahe ku munsi gatatu nk'aho mufarisayo, nubwo batanga kimwe mu 10 nk'aho mufarisayo, ni ukuvuga ngo n'ubundi bahorana ubwoba. Ntabwo na rimwe Imana ishobora kubatsindishiriza. Ariko abatsindishirizwa na Kristo bahora bishimye kandi iminsi yose. Rero tubona muri Bibiliya nyine bavuga bati uruwera uruwera uruwera. Abantu bibaza yuko abanyamadini bigisha ko ibyo ngibyo bikorwa ngo n'abamarayika n'ibizima bine n'abakuru 24, ariko n'abera bose bahora imbere y'intebe y'Imana bavuga ngo uruwera uruwera uruwera. Kandi abavuga ayo magambo si ukuyavuga gusa, ni ukuramya Imana. Bahora baramya Imana, imico yabo, imivugire yabo, imibereho yabo yose ihamya yuko Imana ari yera. Kandi baba barahindutse abera nabo, baba barahindutse abera batakigira ikizinga icyo ari cyo cyose. Kandi bejejwe nande? Ntabwo bejejwe na bya bindi byose, bejejwe na Kristo, bejejwe n'amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu niyo yeza umuntu agahinduka nkawe. Ntabwo ari abantu bashobora kubikora. Nimureke tumenye yuko duhamagarirwa kwera, kuba bera, kandi turabera muri Kristo Yesu iminsi yose. Kandi twahindutse abatambyi b'ubwami bw'Imana, duhora turamya Imana dufatanije n'abera bose, dufatanije n'abakuru 24, dufatanije n'ibizima bine, dufatanije n'inteko yose y'abamarayika. Abera bahora ubuzima bwabo bwose buhinduka kuramya Imana. Nyamara Imana ntabwo bayiramiriza mu byaha. Twarabibonye muri za kirazira. Igitambo cy'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka, amasengesho y'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka, umunyabyaha aho ava akagera ni ikizira ku Uwiteka. Guciranuka k'umunyabyaha ni ikizira ku Uwiteka. Nta nubwo yaramya Imana rero. Abo ngabo bose ni babandi nyine mu Byahishuriwe 13 umurongo wa 8 uvuga ngo abatanditse mu gitabo cy'umwana w'intama watangwe uhereye ku kuremwa kw'isi, abatishingikiriza ku gitambo cya Kristo, abatarejejwe n'igitambo cya Kristo, abatabeshejweho na Kristo, bakaba babeshejweho n'imirimo bakora, bakaba bafite gukiranuka guturuka mu mategeko n'ibiki byose. Ni ukuvuga ngo abo ngabo n'ubundi baramya Satani, baba babizi baba batabizi, baba babishaka baba batabishaka, baba bigumiye mu rupfu. Bibiliya iravuga ngo Kristo yaje mu isi, ngo yaje mube abe ntibamwemera. Ahandi biri kavuga ngo nabategeye amaboko ntimwaza, bahamagaye murananira. Mbese bimeze biti? Wowe bimeze biti? Wowe bimeze biti? Imana yaraguhamagaye uritaba, cyangwa utegereje kuzitaba Imana kuri wa munsi bazajya kugushyingura? Ntabwo kuri ko bitaba Imana. Uriya ni umutego wa Satani. Biriya umubiri busubiye mu mubiri, igitaka kiba gisubiye mu kindi, umukungugu usubiye mu mukungugu, ariko n'umwuka usubira kwa utanze. Ujye umenya yuko niba udafite umwuka w'Imana muri wowe, iyo upfuye rwa rupfu uba ugiye buherihe. Biratangaje gusanga abantu bavuga ko bavuga Imana mu madini, abita abakozi b'Imana, aribo bakoresha ririya jambo ngo umuntu yitabye Imana. Indaya zitaba Imana,
abasinzi bitaba Imana, inkozi z'ibibi zose zitaba Imana. Ntabwo ari byo, ariya magambo bavugiraho ntacyo amaze. Umuntu yitaba Imana akiri mu isi, akiri mu isi, naho akabaho nyine aramya Imana, ubuzima bwe ari ubwo kuramya Imana buri munsi, bitari bya bintu byo kwirirwa abantu bavuga ibyo ngibyo, ibyo biboneye, ibyo mu isi. Ibyo mu isi byo, ukuri ni kumwe, ukuri ni Kristo. Ubutumwa bwiza, inkuru nziza ni Kristo. Ibitari ibyo ngibyo ni iby'isi, ni iby'isi. Iby'isi rero biragoragozwa, iby'isi biragoragozwa. Niyo mpamvu uzasanga buri muntu wese abivuga uko ashaka, abivuga uko abonye. Urumva, niyo mpamvu ni kwa kundi uzasanga nyine buri dini ryose rifite imyigishirize yaryo itandukanye n'irindi, kandi bose bavuga ko ngo barimo kuvuga Imana. Niyo ya magambo, nta muntu wavuga Kristo wenyine atagize ibindi bintu arenzaho, nta muntu wabizira, ntawe. Icyo ngicyo nagihamya. Umuntu uvuga Yesu wenyine utagize ibindi bintu arenzaho, sibyo, nta muntu n'umwe ushobora kumugendaho rwose, nta n'umwe. Nta kibazo na kimwe wagira kubera ko wavuze Kristo wenyine. Abenshi bazira gufata Kristo bakamuvangavanga n'iby'isi. Iby'isi rero iyo bivuze uko ab'isi batabishaka, bigukoraho, kuko iby'isi nyine ni iby'isi. Uzasanga umuntu avuga ikintu akizire. Kubera iki? Kubera ko ntabwo yavuze Kristo. Uzumve yuko hari umuntu n'umwe bahagarika bamuziza ko yavuze Yesu ukiza ibyaha. Oya, ni umuntu wagiye mu bindi bintu byo mu isi, bigashimisha bamwe bikababaza abandi. Nuko nguko kandi ku isi niko bigomba kugenda. Ibyo ku isi nyine, iby'isi ni gatebe gatoki, bihorana impande ebyiri, ibibi n'ibyiza. Ni ukuvuga ngo iyo ushimishije bamwe, abandi urababaza. Ariko iyo uvuze Kristo, nta muntu n'umwe rwose byababaza, nta n'umwe. Kandi reka ni nabwo butumwa dufite. Ubutumwa dufite ni ukubwira abantu Kristo, kandi Kristo wenyine. Kandi Kristo we arivugira ati ndi kumwe namwe iminsi yose. Kuvuga umuntu rero ugaragaza umuntu muri kumwe biroroshye cyane, biroroshye cyane. Icyo kintu cyoroheye intumwa nuko zavugaga Kristo zizi. Ariko abandi uzasanga kugira ngo Yesu barimo kuvuga yumvikane, batangira bashyiraho andi magambo, bagira ibindi bintu bamugerekaho, bashyiraho tugani, bashyiraho inkuru z'impimbano, bashyiraho utuntu turyoshye amatwi n'iki byose, kugira ngo abantu bishime. Nyamara haba harimo umutego ukomeye w'uko wa Kristo wari urimo kuvuga abasenyutse. Abantu biyumvira ibihwanye n'ibyo bashaka, kandi twa tugambo urimo kurenza kuri Kristo, n'ubundi uzasanga kamere igutera kubivuga, umwuka ugutera kuturenzaho no kugira gute, uzasanga ari umwuka w'abadayimoni ushaka kwigarurira abantu. Baziyumvira rero bya bindi byose ukuyemo Kristo. Niyo mpamvu bizagukoraho. Ubuzima bwacu bwose turamya Imana, abamaze kwakira Kristo. Ubuzima bwacu bwose ku Mana ntibwira ntibucya, ku Mana ntabwo ibihe bibarwa. Iyo wakire Kristo uba uzutse, kandi iyo uzutse ubaho by'iteka ryose. Ntabwo uba ukibara iminsi. Ababara iminsi ni abakiri mu butware bw'iminsi, abakirwana n'iherezo, babandi bagisenga rya sengesho ry'amapagani Baramu ngo Imana izabaho iherezo ryiza. Iherezo ryiza ni muri Kristo. Iherezo ryiza ni muri Kristo, kandi iryo herezo ntabwo ritegereza urupfu, ntabwo ritegereza kwa kundi umuntu ashiramo umwuka. Hoya rwose. Iherezo ryiza n'uyu munsi wa none, wowe ubishatse wakwakira Kristo, wakwinjira muri Kristo, waba ugeze mu iherezo ryiza, ukavugirwa ano magambo yo mu Byahishuwe 14 umurongo wa 13, ngo numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti andika uti uhereye none hahirwa bapfa bapfira mu mwami wacu
umwuka nawe aravuga ati ye ngo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibakurikiye. Ya mirimo yose imyiza n'imibi byose birarangira iyo winjiye muri Kristo Yesu, usigarana umurimo umwe gusa, inshingano zimwe zo kuramya Imana, kubaho uramya Imana, nta kindi, kandi utabikora kugira ngo izaguhembe. None kuramya Imana mu madini byahindutse kubyina. Bafashe imico y'abasenga ibigirwamana, nako n'ubundi niko bimeze. Ibigirwamana basenga, kubyinira Imana, bya bindi byose basigaye bakora, ibinyuguriye n'ingoma n'ibiki byose, n'akaruru n'ibiki byose, biriya ntabwo biri mu mugambi w'Imana. Ntabwo ariko abantu baramya Imana. Ni ukuramya Imana imibereho yacu yose, mu bwenge, mu bikorwa, mu mutima, impagarike yacu yose ibaho iramya Imana. Kandi uko umutima uteye, uko umuntu ahumetse, aramya Imana, imibereho ye iba iramya Imana. Ubuntu bw'Imana n'imbabazi zayo bikomeze bisobanure kandi bikomeze bisobanuke mu bantu batuye isi, mu izina rya Yesu, amen.